Ako ko namwirukanye mu rugo rwanje ubundi yaje gusinzira aha ngaho bigendere. Mana gukora yagashatse. Ako cyaho bamwe. Dore giye naye. Hasigaye ibiki numvishe na. Kandi giye nahe. Ko nakwirukanye wanje ni he mpavi tumutaha. Waru mugabo mu kiroro naho basagaye kumera amazira. Umva. Nge singaruka nkubona. Niko. Barinze bakumena ha amazi dore twe twarumiwe twabuze nabagabo. Ako madam, komba nushaka kuza kwivanga mu bintu byacu ushinzwe kihano. Ntacyo ushinzwe ariko nawe ujya uba umugabo madam. Nuba hase mu baba amazi umumenye. Namwirukanye. None kuvanga ha byaramunani yaragira ngo bigenze nti. Wageza amahirwe uramubona dore abandi biro. Wa mutwaye se singuyu. Mutware mujyane sokara ko namujyane singuye sa namukwiye mujyane uno twigende mujyane uno twigendere mujyane kuzongera menwa hamazi ndakubabarira se cyuko nakwirukanye muri uru rugo ukanga kugenda uragira ngo ukorere urashaka huje cyangwa usubira iwanyu ibyo turi gupfa urabizi sibyo akazi ubonye ejo bundi udufaranga uhembe nitwo turi gutumugira ngo uremera kujya unkorera akazi ko mu rugo se nk'umukozi wo mu rugo sinzashaka umukozi Ibyo se nibyo ushaka basi kugira ngo ubishake. Ndabishaka. Ok, nta kibazo. Niba wumva izo nshingano uzazishobora. Ukaza ukajya wirirwa umfurira, ukanyogereza ibyombo ukantekera. Ntaziva ku kazi ngo nze ngo usange mu ntebe wicayemo waryamyemo. Umva mubwire. Ngiye kugira ngo nsubire ku cyaro. Sibyo cyangwa se ngiye ku cyaro usubiye se wabiki uri igitambambuga. Ntabwo uri umuntu mukuru. Subize ko n'ahandi hantu ufite. Basi reka nkubwire sige nakwingize. Sinapfukamye n'umuntu w'umugabo. Waba ari wowe wa mbere se usubiye mu cyaro. Sinapfukamye n'umuntu w'umugabo wanyita bimbabazi. Bamusabira imbabazi kubera iki se ko washatse kumutwara wa mutwaye ubundi. Kondisiyo ngiye kuguha uremera kuzazikurikiza. Niba zoroshye nta kibazo. Ugiye kujya umfurira untekere ibyo bintu uremera kuzabishobora ukajya ubinkorera. Yewe nta kintu nazakora sibyo. Ntabwo nzigera nshaka umukozi muri uru rugo uhari. Nta kibazo rwose igihe nzabikora ariko umwe igihe gitoya basi sindajya hehe. Ngaho ndakubabariye ariko ibyo bintu nutabikora noneho icyo nzagukorera uzagifatisha amaboko yombi. Ngaho reba neza ujye mu nzu. Ha reka nigendere byawe ntabwo sinabyishinga da. Akabihanze uramubuze. Urabona ukuntu umuvuna mwita ngize ndi umuntu w'umugabo ari njye wamushatse nkamuzana hano nta kintu afite ari nagupfa none ukuntu ngize ngo ngiye kujya nkoropa ako se abandi bagabo nabo babayeho bake cyangwa ni njye umugore agize kazi urabizi reka mbikore ariko nanjye mbe ntegura kuzigenda kuko ntahandi hantu najya Kigali namwe murayizi ntajya heza se noneho ko mbona akazi kaha kagiye no kuzanyica umuhungu fani kuko aba yagiye hehe ako ubundi buriya wazabwira mabuja akanshakira undi mukozi ko mba mbona akora biguru ntege iminsi itatu yose nkora njyenyine se koko halo meriwe neza ni mama nono ngo no gusinyire nta kibazo usaba banguka nta namwiriwe n'insinyira mabusha Mese kuzanye urakare bimeze bita kuri kunga ngo ningusinyire urakaye ningusinyire urakaye Kuba mvuze kuri mabuja ariyo mpamvu mvuze ko nje ndakaye Umva iryo zina rya mabuja rwose ntabwo ndikunda ntabwo ari inyubaka pe Taba mabuja se ntabwo urushaje abona ukaba tuzamukanye Ngaho nibyo se birimo Birimo nyine Nako mba ngataye mu gutwi
Nabyumvise. Umva. Ntabwo ari byo gusa byari binzanye ubwo rekana icara nkureke byari binzanye noneho. Nicyo se cyari cyakuzanye kandi. Banze nicara. Nicara. Kubira nicaye nabo nakubwira mpagaze. Niko nade. Kame. Ejo muntu uje mu kazi, umaze kwizamura, umaze kugera hejuru. Abantu bose usiga bamefiye ukaza mu kazi nta muntu uvugishije nta ukinjira nta musuhuje. Aho aka bigera no mu rugo iwawe kuki abantu bo mu kazi bagira icyari no kandi ari dufite urabigize ikintu giye kimbabaje ntagonje mfite icyari rya hano mu kazi urumvise nge mfite icyari ry'uko wageze no mu rugo ukabigaragariza no mugabo wawe nge se babikuye nabikuye hese ubikorera mu kibindi nyine ninde wari kuguhaya iyo mama nta muntu wayambaye ndenye hagaze ho nkuwa iyo yanyibariza ntago nari kubaza ntago nari kubaza kunda yazi umva mama no keze nimba nawe ushaka kuyampa nimushaka kuyampa ya Mama nono ntabwo ngiye kubaho nkora njenyine umubwirirwa mu rugo gusa nabivaho ntabwo ngiye nari gushaka umukozi ufite umuntu wirirwa aryamye mu rugo ntacyo akora wese ko yagutunze narantunze ariko ntabwo abantu babakira ibintu kimwe nge byarananiye ubonye akazi uri ihenwe ubuse shaka ndi kukabuze kukabura se ni igitangaza nade reka nkubwirize ukuri ibintu uri gukora nandi bwanjye byambayeho uzi ibintu byambayeho umugabo wanjye ngiye yarakize ubu nta nahantu namuhera Wumvise binatera numwaka nubona tuzo jo bundi kano kaze nkamaze mu imyaka ine wumvise tuzo jo yari cyumwe rwo bamara ngiye byari byarandenze ariko uzamuka uraturenze ariko bira bindi kose bigutera umwaka ntabwo bizantera umwaka nibyo wiyumvise ariko bize bizashikora ntabwo bizamuka rwose kandi nyamara ushatse wese ubwo hari kibaye ndakibaye gute ndakibaye kuko abagore akavuye ndusakuma mufite na nubiki Uziko guturuka hariya hanze ndikuza numva akavuye n'usa ko mufite aho gukora akazi mufite urusa ko n'intonganya byinshi cyane ibyo ngibyo ku n'ibyo kuza nanga mu kazi cyangwa n'ibyo kurekera mu ngo zanyu wowe kuki utari mu kazi kawe turi kuganira okay ibyo ngibyo mujye mugera mu ngo zanyu mujye mubijyana hanze ya company aka nakazi uvuga ngo ubone mu kazi kawe ibisigenda byikurikiranira izo document ubu n'ibyo ugiye kuzajya uzisinya turabyumvikanye buri yakibintu mama muri kuzana mu kazi amatiko n'iki byose ndi kumva mama muri kuzana mu kazi kubera iki rwose tubabara no tuzagira okay so reka ibyo ngibyo tubireke wenda tugire n'ibindi tukurikirana tumenye aho tubishyize no tugerekeje ubu none se uri kubona akazi kagenda ni ukuri kanagenda neza nta kibazo okay mbo hari icyo nshaka kubera ko muri iyi minsi madamu ari busy ntabwo ari kubona umwanya wo kuza ku kazi kandi najya ari byo ndi gukurikirana wowe ikintu ugiye kuzajya unkorera buri kimwe cyose uzigiye kuzagira ko kiri ku murongo inshingano zo muri iki kigo zose uzajya uzikurikirana urebe ko abakozi bari kuzira ku kazi ku gihe kandi ko bari gukora neza nzagerageza ibyo ngibyo turi kubyumvikana sinzagaruka nsanga hari ibyanditse cyangwa se n'igihe nsanga mu mateka niba nasanze ok urumva yuko wazamuye mu ntera uri uzareba no kuri kundi kundi byagenze muri hato zabivuga no nyuma y'ukwezi ko bizabyagenze murakoze cyane akazi keza anze mbaye nyarubwenge gerimwe ivango huhu koko mugangizimwe ubukoko ngeza kujya nirwa mubura ndo muno mugabo kagire kuba buranije siriwe nigendera taza kuza noneho aka kandi nigenye koko chatana yo shatse naho mwe aherekeje aba koko Sono mugora nanda kugize inganzwa. Nta nubwo ari inganzwa ahubwo ngize huhu. Ubusiga no koroka. Nzi nakora iki wa mubyeyi? Biki nako. Ya, kayo nyine. Ese undi mudamu wawe ari he? Yagiye mu kazi. Umva rero ibintu nabonye uriya mugore wagukorera. Byarambabaje, birambabaza cyane. Ntabwo ari we wenyine. Abantu gutya n'abantu bo mu gipangu barabimbwira. Ariko njye mbikora ntakuri nabigenza. Ngiye hari ahantu nzi. Nakujyana bakakuvura ibintu byose yagushyizemo bikagushiramo. Ntabwo uzi amaye. Usubiye umuntu w'umugabo yose ibyo mvubona. Usubiye yamenya kuroga. Wowe uzare. Ngiye impamvu mbikora ni ukugira ngo mbone uko mbambambaye. Kubera ko ntahandi mfite wo kujya. Umugabo yose ibyo mba afite umugore. Uriya mugore ukuntu namubonye. Yaguhaguruse. Ureke njyewe nzakujyana hamwe. Nubona udakizwa.
ahubwo niwe bakabuje none se kureka mubiye mbere twari tubanye neza sibyo agize utya abonye akazi abaragiye nuko ku munsi wa mbere yavuyeyo nibwo yatangiye kunkora ibi ngibi nibyo byose agenda abanya amafaranga aragenda aragucuramisha se noza akujyana gere kuki sindamubona cyuye abagabo hano sindamubona atahaya yasinze kika wenda byizu ariko se nyina yabikwereka wari wabona sateka wari wabona mesa Nini byo ngibyo ni igicingano ya maya garambira ngo nagazongera kuzana umukozi ngo nibyo ngibyo nange ngomba kuba yabaye nyine ceceka nkuko na nuko nawe ngo yabikora ntabwo cyangutinda mu rugo rwawe amugore wawe ndamunzi ni yoroshye naje nzakujyana ahantu uzarebe ko byose bitazashira kandi ndabyizeye kuko nge byarambabaje sajya gusenga se ariko watuje ko byose bizashira nese abantu amafaranga bazaza ntugire ikibazo amafaranga nge nzayagutangira kuko ndabizirirwa hano mu rugo ntakasugira kuri ku mana abakoze na wamugane wawe bona cyarangiye reka ngende kuko nta kintu nyivuga mu rugo ya tuse gahunda ahubwo nesho yee sawa ngo tuzavugana yee sawa siri kore kose ura mugore we yabamfite izemuwe mba nikoropera akazanya ubugambo yacunga umugore arenze agahitaza nawe zanya ubugambo ura mugore ahubwo yaba ari ushaka kundoga jye bandoga rw'igikundira reka ura nukubeshya ahubwo buri ura mugore arimo arashaka kudutera none se ikintu nakibaza ubundi nkorobye ubuse ko nakorobye ko nafuze nabaye iki nta burozi bwaba buri gufasha umugore wanjye ni ikibazo kuki abaturage bari kubibonamo ikibazo ariko se nanone ko nanone nta mugabo nabonye ukoropa urabizi aya ntago bandoze ngewe aho noneho urimo neza ibi nibyo nashakaga neza bite ubigezeho nyine Courage. Chérie, monse, monse ni chi. Chérie, monse, mais j'ai un nom de beaucoup de gens dans mon casier. J'ai le gars pour un nez. Na, parce que j'ai une chose, na courtier, na fusé, na zumba na tu vois. Na, pour que tu aies ton argent, na ma zumba, mon bon vin, mon tennis. Chaque mois. Naruhuka kuko usubwiye ibi uba wihanganye basi nkabanza nka naruhuka ntaketse ko nyine bitarenze cyane nyine urabona nyine kuko kumaze igihe nyine ndyama ngenye igihe ndyama ngenye nawe urabizi none ukaba ushaka iki munsi basi wenda uze kumva baratujyamana reka mbitekerezeho